Yemwe ndibaza nkongera nkibaza nibura ari urukundo cyangwa se ndi mu nzozi. Yewe rukundo nkundira unyumve, sinzi inkomoko yawe ngo ni iyihe, sinzi iyo waturutse rwose, sinzi niba wera cyangwa wirabura, sinzi ikibuza umutima wanjye amahoro ugatera ubudatuza, gusa icyo nzi cyo ndagukunda rukundo. Kuva ubwo mbura amahoro n'amahwemo, mbura icyo mfata n'icyo ndeka, mbura aho ndeba n'aho ndeka, mbura ibitereko n'ibyicaro, nti mutima wanjye mpa gutuza, utantera gutana nungize. Ndumva ubu urukundo rwanzonze, ruranzerera mu ntekerezo, ibitekerezo bikambana byinshi, nshishikajwe no gushishoza ngo nkuhimbe mpimbaye, kuva rirashe kugeza rirenze. Reka nkurebe nirahire rukundo, uri uwo ndamya ijoro rigatana, urwo nkukunda ntirugerwa, uwarwigana byamugora, yagoragoza bikamurenga, akirenganya ubwenge rukundo. Icyo ngushimye singishibura, simbishishikariye cyane, simbishinjwa mu nkiko, si ibishingano n'ibyanjye, ngo mbiguhe wowe nyirabyo, ntacyambuza kugukunda. Uri iriba ry'amazi amara inyota, kabone n'ubwo abavomyi baba uruhuri, bagahuriza ibivomesho mu iriba ryawe, riba ryanjye umpora hafi, mu gihe cy'icyo urangoboka nkishima, nkabyukana icyaka nk'icyo mu cyi. Nkongera nkibaza nibura ari urukundo cyangwa se ndi mu nzozi. Uri mu ntambwe idatana na hato, uri mu nteruro itema ikirere, uri mu kirenge cy'uwakirenga, ntabwo n'abandeba bamwe bavuka bavuga imirarwe, imirimo ari amacuraburindi. Ntusa nk'ababyina basobanya kuko basohoka bagasaragurika, ntusa nk'abasukiranya impundu kandi nta mpuhwe mu nda, ntusa nka bamwe bakoma akamo barusha akayaga k'abashumba. Ntabwo ureshya n'abo ndeba, ba muhongwanseko bariya, biruka biruhutsa, barira kandi bakaririmba, baguhanga kandi bakaguhombya, reka nkusingize uri isimbi. Ndakuririmba barire n'ejo, niba kugukunda ari icyaha, yewe mundekere icyo cyaha, nzabe numva banca icyiru, nzemera igihano nzahabwa, aho guta ikiruta nsanga ikivugo. Ndamutse nkomeje kuvuga urukundo nkukunda shenge, ababyeyi bariza abana, abatetsi bashiririza, abashumba bakonesha, abahinzi bata amasuka, ibyadogera ino ntibigira ingano. Shusho ntishisha kurabukwa, uri icyuzuzo cy'intango, nduzuye ndasendereye, kugukunda ndagukunda, ukuruta sinkamumenye, uwakumbuza ntakabeho. Yemwe ndibaza nkongera nkibaza nibura ari urukundo cyangwa se ndi.